ambara bari kurwana nazo Paul yandikiye Abefeso aravuga ngo niturwane n'abafite inyama n'amaraso ubwo turwana n'imyuka mibi hano mu kirere n'abatware bategeka isi y'umwijima isi y'umwijima ni iyi turi kuvuga abantu bashobora kwicara bagategura intambara ikoherezwamo abana bakajya kurwana abandi bari gufungura marikeri kandi aribo bateguye intambara ingingo ya kabiri ababwiyerekanira mu muryango burya mu muryango ku mugabo n'umugore n'abana nabo bakikije niho hantu habamo donc karemano y'Imana kandi mu buryo buhishe rero ubwo buryo buri karemano y'Imana satana araburwanya aburwanya gute rero ndifuza ko tumaza kuganira ku ngingo zigera muri 5 hanyuma tukaza gufatanya isengesho buri wese akajya yicara niba uri umugabo ugasengera ubugingo bwawe n'ubuzima bwawe ariko ugasengera nabandi niba uri umugore ugasengera umugabo wawe kuko satana bafite uburyo bwinshi bwo kumunyaga ubwo buzima bafungiye muri gereza ugiye ukabaganiza ukabwira icyatumye bafungwa uyu munsi ugatekereza n'ibibazo by'ubuzima bafite bakubwira ati muranicuza muranibaza icyatumye ngira gute fungwa dusengererera igitsina gabo kugira ngo Imana igihe imbaraga akenshi abenshi usanga bakoze ibyaha bigiye bitandukanye byaturutse ku businzi ku bujura no ku busambanyi reka musuhuze neza shuti muvandimwe wowe udahwema kubana natwe umunsi ku munsi igitondo cyiza igicamunsi cyiza umugoroba mwiza ibi mbivugiye iki bitewe n'ahantu herereye n'amasaha ari kumvira ikiganiro Imana y'amahoro nikomeze kwishimire kandi komeze ibe ku buzima bwawe kurinde wowe n'abawe n'ibyawe iguharize kwifuza abarwaye mwihanganije muzakira ubuzima ni gatebe gatoki uyu munsi bumeze neza ejo kabumeze nabi abafite amage n'intambara abapfushije mwese mukomere mumenye ko ubuzima bugenwa n'Imana kandi Imana niyo igira gute igena byose nishimiye kubana namwe ubasuza muri iki kiganiro ni Prince Robert umuhungu w'Imana n'abanyarwanda nje mu kiganiro nambaye gucya suko nabuze imyenda yo kwambara ahubwo nje gukora ikiganiro numva nshaka kwambara gucya kubera iyerekwa mfite numva nshaka gufatanya n'inshuti zacu tugasenga uti Robert ufite irihere iyerekwa ryo gusenga ndashaka gufatanya n'abantu bose babagabo umuntu wese uziko ari umugabo ufite igitsina gabo ndumva nshaka gufatanya nawe yaba dukurikiye ari mu Rwanda ari Burundi ari muri diaspora nyafrika ari muri diaspora y'Iburayi iyo muri Amerika mwese ahantu muherereye mwumvura ururimi rw'ikinyarwanda bari muri Congo abari muri Uganda muri Tanzania donc abari abadukikije bose ariko bumvura ururimi rw'ikinyarwanda mfite iyerekwa numva nshaka gusengana n'igitsina gabo kubera izihe mpamvu nkunda kugira revelation mu gitondo byutse nabyutse numva afite ifuhe cyangwa se niyerekwa ryo mu bumana rinsaba gusengera igitsina gabo kuko umwanzi satani afite gahunda yo kurimbura ubugingo bibiliya iyi mugaragaza iravuga ngo nta kindi cyazanye satani ni ukwica kwiba no kurimbura no kuriganya ni umubeshyi rero afite agenda yo kurimbura igitsina gabo mu buryo bwihishe inyuma kandi abantu bo batazi ari naho abantu benshi bakunda kuvuga ngo igitsina gabo ni umubare w'abantu bakeya atari uko ari bakeya ahubwo ari umwanzi donc ubahiga kandi akabahigira ubuzima akabahigira n'ubugingo ubundi mu byaremwe kiremwa muntu kiri mu biremwa Imana ikunda kuko yakiremye ngo kigenge isi cyangwa se kiyobore mu mahame y'Imana yari yadushyizeho ko tugomba kuvuka tugakura tugasaza nyuma yaho abantu babereye babi mu gihe cyano niko bibiri ivuga Imana yashyizeho ifatiro ry'imyaka yo kubaho kwa muntu 120 ariko kubera ko satani ari umunyazi ari umujura yica yiba anarimbura abantu benshi bamwe ubugingo bwabo n'ubuzima bwabo bubura ku myaka mike yabagakinduka biturutse ku manyanga cyangwa se kuri agenda yo kurimbura ikiremwa muntu cyane cyane igitsina gabo nifuje rero ko umuntu dukurikiye ubu mudamu kuko na ntaga isi yaryoha idafite umugabo ntiyanaryoha idafite umugore ntiyanaryoha idafite umuryango burya Imana mu isi ifite imishinga ibiri ikomeye umushinga wa mbere Imana ifite mu isi ni umushinga wo guhesha umuntu ubugingo buhoraho ikamukura mu byaha ikamuha ubugingo buhoraho undi mushinga wa kabiri ni ukurema umuryango famiye
kuko famiye nicyo kintu cyonyine Imana yerekaniramo characteristics zayo cyangwa se ubudasa bwayo bwiyerekanira mu muryango. Burya mu muryango ku mugabo n'umugore n'abana nabo bakikije niho hantu habamo donc karemano y'Imana kandi mu buryo buhishe. Rero ubwo buryo buri karemano y'Imana Satani araburwanya. Aburwanya gute rero ndifuza ko tumaza kuganira ku ngingo zigera muri 5 hanyuma tukaza gufatanya isengesho buri wese akajya yicara niba uri umugabo ugasengera ubugingo bwawe n'ubuzima bwawe ariko ugasengera nabandi niba uri umugore ugasengera umugabo wawe kuko Satani abafite uburyo bwinshi bwo kumunyaga ubwo buzima. Agenda ya mbere Satani afite mu kurimbura igitsina gabo ni ugutegura intambara mu buryo bw'intambara yaba iziri social iziri philosophique iziri psychologique izi ntambara zose ikiremwa muntu gikora kenshi kuko Imana yavuze ngo umugabo azarya yushya kuya Satani azitegura kugira ngo akukuya noneho kabeho no kumurangiza. Uyu munsi iyo ugiye mu isi isigizwe n'ibihugu bigera mu 190 hafa aho muri ibyo bihugu byose buri gihugu cyose kigiye gifite intambara umwanzi yateguye kandi victime y'izo ntambara ni igitsina gabo. Kadufate urugero rwa hafi uyu munsi muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo hari intambara ya FARDC izo ni ingabo z'igihugu cya Kongo na M23. Uyu munsi abari kurwana bari ku rugamba n'abajene n'abasore babasirikare cyangwa se n'abakuzeho bagimbutse ariko abo barwana bari kurwana hejuru y'urupfu ku mpande zombi. Iyo rero Satani ateguye intambara nk'iriya aba ari kugira ngo anyage ubugingo bw'abagabo abahashirira abahakomerekera sino muri Kongo gusa n'ahandi henshi yagiye hatandukanye yaba Iburayi Uburusiya na Ukraine bari mu ntambara mu minsi yashize twabonye intambara iri muri Israel na Palestine ku mutwe wa Hamasi. Donc isirimo intambara nyinshi zigiye zitandukanye twabonye muri Afrika ho barahigerereza uburyo bwo gutegura intambara kugira ngo igitsina gabo kibigenderemo ni umugambi w'umwanzi wa rwihishwa abantu batabonesha amaso ariko iyo abantu babaye bari babizi bagasenga Imana yabahaye imbaraga yo kumenya ko Satani ari gutegura intambara yaba muri za Mozambique yaba ari muri Central Africa yaba ari mu bihugu by'iburengerazuba urabizi habamo amakudeta menshi agiye atandukanye mu bihugu by'abarabu byinshi bigiye bitandukanye uku kumeneka kw'amaraso kw'igitsina gabo biturutse mu ntambara ni umutego w'umwanzi aba yashyizeho kugira ngo anyage ubugingo bwa benshi. Umuntu uri kurwana uri kurasana ntabwo ubugingo bwe butabaruka yiyejeje nta nubwo mu ntambara ari aho bakirizwa mu ntambara nyine ahantu babiri bahanganye bari kurasana hakora icyo bita aggressive cyangwa se umujinya. Umuntu rero ni muri aggression ntabwo aba ari mu gihe cyo kwihimana no kuba yategura ubugingo bwe agapfa yiyejeje ku bakunda ibyo gusenga n'abazi agaciro ko gusenga. Icyo gihe umuntu ari kurasa mugenzi wa mubonye avuga ati ndamuhize undati ndamwishe mubonye namwica rubi namwica urubozo imikorere aho ngaho bari gukora umutima wa Satani mu muntu kurenza uko akora umutima w'Imana. Icyo ni icya mbere ndaza kuvuga ku ngingo zigera kuri 5 impamvu nifuje ko dusenga niyo mpamvu nambaye gute nk'umugabo kugira ngo Bibiliya ivuga ngo mwambare ibigunira muze imbere y'Imana dusenge kugira ngo Imana iduhishurire ubwiru bw'umwijima abantu benshi bamenye intambara bari kurwana nazo. Paulo yandikiye Abefeso aravuga ngo niturwane n'abafite inyama n'amaraso ubwo turwana n'imyuka mibi hano mu kirere n'abatware bategeka isi y'umwijima. Isi y'umwijima ni iyi turi kuvuga abantu bashobora kwicara bagategura intambara ikoherezwamo abana bakajya kurwana abandi bari gufungura marikeri kandi aribo bateguye intambara. Ingingo ya kabiri abantu benshi batajya bitaho ariko Satani akoresha mu guhiga ubugingo bwa benshi no kuburimbura nu kumarira abagabo igitsina gabo mu biyobyabwenge. Uyu munsi hari scam iriho y'ibiyobyabwenge ku rwego mpuzamahanga y'isi. Igitwa ibiyobyabwenge icyari cyo cyose kicuruzwa ku giciro cyo hejuru kugira ngo gikurure amarangamutima y'abagabo kandi abagabo benshi nibo bakora amafraude y'ibiyobyabwenge noneho kikanagenerwa no kunywebwa n'abagabo. Uyu munsi ikintu kitwa urumogi bavuga ko kabure kacyo hari uyu munsi gashobora kuba kageze ku note y'igihumbi kantu gatoya kanzunyu gatoya kangana nk'aka kantu mfashe
kagura inote y'igihumbi. Niba ako kantu kangana gutya kagura inote y'igihumbi, hari abantu benshi baraza kwiyahura muri ubwo buryo bwo kubicuruza, kandi Satani wafite umugambi wo kuvuga ko niba gufata na handi nimageragere wowe ubicuruza kabiri nawe ubinywa, ingaruka ziraza kukubaho. Dufite abana benshi bafite ikibazo gikomeye, barwaye taki y'ibiyobyabwenge kugera ku rwego bibangiza. Uyu munsi babayeze zenge abeshi dufite n'abajene batumwitegereza abana b'abahungu tubona mu biyobyabwenge bigiye bitandukanye, mu nzoga z'ibikorano z'ibikwangari, mu matabi ajya atandukanye, mu makokayine no mu bindi biyobyabwenge bigiye bitandukanye. Kugira ngo uzabone gitsina gore kinshi kiyahuye mu gucuruza ibiyobyabwenge biragoye. Kugira ngo uzabone abakobwa usije ko nabo tsigaye mbona byarabaye ibindi, usiku isi tugeze misaje nabonye abakobwa banywa shisha, mbona abakobwa banywa urumogi. Ariko abenshi ni gitsina gabo. Ubu buryo rero bw'ibiyobyabwenge dushimire na Leta yacu y'u Rwanda isa nk'ibishyiramo imbaraga kugira ngo bicike. Ariko njya nkurikirana amakuru nk'umunyamakuru nko mu bihugu byo muri Amerika, Amerika y'Amajyepfo, i Burayi, dufite abantu ba homeless bishwe n'iki n'ibiyobyabwenge, bangijwe n'ibiyobyabwenge kugera ku rwego usanga umuntu ari kugwa ku muhanda, usanga umuntu w'umugabo wagakwiye kuba yakubaka igihugu, yakubaka umuryango, yarazezengeye biraho ngaho. Uyu munsi uzamutse hano haruguru ku bitaro bya Crayes ugakorayo ubushakashatsi, abashakashatsi muzajye mukoreye ubushakashatsi, abarwayi b'abasazi byaturutse kunywa ibiyobyabwenge ni benshi, ni benshi. Uyu mugambi rero w'umwanzi wo kwangiza igitsina gabo, dukwiye kwicara tukasenga, tukabwira Imana, tukabwira ngo Mana duhe imbaraga, uduhe n'ubwenge ku bayobozi bacu babashe kudushyiriraho gukanira kwinshi ibi bintu bikemuke. Iyi ni ingingo ya kabiri, umwuka yanyeretse ko abantu batitaho ariko n'umutego w'umwanzi Satani ashyizeho kugira ngo atsembe igitsina gabo. Ikindi cya gatatu, tugwije abagabo benshi baheze mu magereza. Uyu munsi reka mbabwire bantu mudukurikiye, musenge, mujye musengera igitsina gabo cyane. Mvuze ukuntu baheze mu magereza menshi agiye atandukanye. Iyo Satani ari kugutega gukora ibyaha, abafite umugambi ukomeye ku buzima bwawe, aho ati reka nkutege iki kintu nkutezemo kizarangiza urugendo rw'ubuzima bwawe uhora wicuza. Uwo abantu bafungiye muri gereza ugiye ukabaganiriza ukababwira icyatumye bafungwa, uyu munsi ugatekereza n'ibibazo by'ubuzima bafite, bakubwira ati muranicuza, muranibaza icyatumye ngira gute fungwa. Dusengererera igitsina gabo kugira ngo Imana igihe imbaraga. Akenshi abenshi usanga bakoze ibyaha bigiye bitandukanye byaturutse ku businzi, ku bujura no ku busambanyi. Ibyo bintu bitatu abantu bari mu magereza abenshi ni ibyo bibafungishije: ubusambanyi, ubusinzi n'ubujura. Nta kindi kibafungishije. Rero Imana yambwiye ngo dufatanye namwe gusenga kugira ngo dusengere igitsina gabo. Nubwo ibi bitazabura kubaho, ariko iyo tubikujeho cyangwa tugakora ibiganiro nk'ibi, hari abo tuzura, hari abo dufasha bakaba batari kuhamunga. Ni iyi mitego yose y'umwanzi, iyi mitego yose y'umwanzi tukwiye kujya gute kuyirinda. Ingingo ya kane, hari ikintu abantu benshi badatekerezaho. Nimubona isi y'umwijima iri kubatega imitego, mujye muyitekerezaho cyane. Kamvuge ku ijambo bita pampa iri midu. Uyu munsi isoko ry'Abashinwa riri kwishima ku rwego rwo hejuru ko abafite inganda zikora amapampa, mapampex. Uyu munsi pampex ziri mido ku isoko mpuzamahanga zirakenewe ku rwego rukomeye cyane. Muzi ngo zambarwa n'abandi, ntago ari impinja dutunze, ni abana b'abasore Satani yashutse agashora mu butinganyi, bagerayo bagahuramo n'ingaruka zabyo. Uyu munsi birwa bambaye pampa. Niba uri umubyeyi, shushanya umwana wawe w'imyaka 30, 25, umugabo wawe, umusore wibyariye, uyu munsi ari kugusaba amafaranga ya pampa biturutse mu mutego w'ubutinganyi. Dusengere igitsina gabo cyane ku rwego rwo hejuru, kandi si kubishyashyagiriza, irabyorora ikavuga ko nta kintu bitwaye. Ikintu bitubutinganyi ni umwuka ukomeye umwanzi ari gutega abagabo kugera ku rwego mu minsi mikeya, azicira inyoni ebyiri icyarimwe kandi mu buryo mutazi. Iyo Satani ashuka abagabo ngo ubutinganyi ni bwiza, aba ari uburyo bwo kugira ngo umuryango wangirike.
abari kugira ngo umuryango wangirike nitubaho tudafite umuryango satani bendera rye zaba rizamuye rero bene data mumenye ko ibi bintu byose ari imitego y'umwanzi mu kurangiza igitsina gabo ingingo ya kane ngezeho ya gatanu ni ingingo ivuga ngo ubwiru bukomeye bwo guheza igitsina gabo mu bijyanye n'amategeko biratera igitsina gabo kubaho bifite depression byabageza kwiyahura uyu munsi inshuti zacu za YADAH TV ziri mu bihugu by'Iburayi cyangwa se no muri Amerika muzi neza yuko uyu munsi mu kijyanye n'umuryango Satani yabicuritse kera umutware yarubaga ari umugabo ari umutware w'urugo ariko adasobanuye ko atwaza umugore inkoni cyangwa n'ikindi kintu harababikoraga nabo badukwiye kugaya ariko uyu munsi itegeko kuba biburayi itegeko ryaricuritse rihera kumbwa no kuyandi matungo yo mu rugo rikajya kubana rikajya ku mugore rikajya ku mugabo nimugire ngo niterambere jewe mbabwiza kuri bene data futi z'umusaraba uyu munsi satana afite gahunda yo kurangiza igitsina gabo mu manyanga n'amacenga agiye atandukanye kandi abantu benshi nibabizi cyane cyane abadamu mwicare mu masengesho yanyu musengere igitsina gabo iryo gustresa abagabo banyu ngo amategeko ngo ari kubarengera ni byiza arabarengera namwe bagabo muve mu mwijima mubi ni kumwanditse ijambo ry'Imana yavuze muve mu mwijima mubi mumenye intambara mu Rwanda mwambare intwaro zose z'Imana mugira agakiza mu mitima yanyu mugira kwizera mugira Kristo doko mugira zandaga gaciro Imana ishaka mu muntu nyazo uyu munsi abantu benshi baguye ruhabo kubera imitego y'umwanzi yarwihije abantu bararemerewe barazengerejwe biturutse ku mitego yose y'umwanzi reka mbabwiye bene data shuti z'umusaraba mwitonde abagabo ni mudasenga muzasengera reka mbabwize ukuri mwirwe mu tubari mwiyuha amabyeri n'amabenzi nibagirwe gusenga muzagwa ruhabo mufata umwanya wo gusenga mwitekerezeho mumenye intambara mu Rwanda ku mwanzi yahagurutse kandi satani ni umugome yaje kwiba no kwica no kurimbura aragushuka ukagira ngo ni ibintu biraho ngaho njya ntangazwa n'abagabo bashobora kwicara bagafata imwanzuro wo kurwana n'abagore babo ibyo bintu ntago ari byo intonganya zitarangira mwicare mushyiremo inyurabwenge hari undi mutego satani yabateza mwe mutazi reka naho mutegure tunasatira umusozo w'ikiganiro cyacu twicare dusenge uyu mutego ujyanye n'imikorere y'uburyo bwo gukora abagabo bari guhezwa ku kijyanye n'imikorere uri ku buryo kugeza uyu munsi ubukene n'ubutindi bujengereje abagabo mukabibona muri sansa y'uko ari isi n'iterambere ariko umugabo wabuze amafaranga nta mugabo umurimo kambabwiza ukuri umugabo wabuze amafaranga nange yona yabuze njyangira umuriro ukazamuka ukagera kuri 39 pe iyo nicaye mu rugo nabuze amafaranga umuriro urazamuka ngawumva ko wazamutse ubundi normal mu muntu agira 37 ariko njyangira umuriro ukazamuka ukagera kuri 39 mikorere y'abagabo ntikigezweho ntibagifite uburyo bwo gukora umutego w'umwanzi mwebwe muri kumva ari ibintu byoroheje ariko musenge cyane hanyuma nsatira umusozo w'ikiganiro ni musengera Imana ime kamera nziza ndakora nagiramo hagati satani nawe akabirwanya bikakatinga murumva ko amajwi yahindutse bene data shuti z'umusaraba reka mbabwire iki kintu ku wa gatanu dufite amasengesho umuntu uzashobora gufatanya natwe gusenga tumuhaye karibu tuzakora amasengesho ya online tuzaturi live hano kuri YADAH dusengera ibi byifuzo bigiye bitandukanye bigera muri bitanu harimo n'iki cyo gusengera igitsina gabo Imana ikakijandura mu mitego yose y'umwana reka mbashimire kuba mwabanye nanjye muri iki kiganiro Imana y'amahoro ibahe umugisha ibiganiro byacu nakagaruka gusenga mu gukomeze naho ubutaha